tugarutse mu gice cya kabiri cy'ubuhamya bwiswe nanjye sinjye ubanza noneho agaho kagiye guhura n'umunyutsi duherukana ubushize mbabwira ko nikekaga amabinga nagera mu rugo nkakubitana amaso na madamu andeba batishimye na busa nageze mu rugo arimo arategura abana nijoro biruka bansanga barampobera Teta ni umukobwa wanjye w'imfura afite imyaka 7 naho kashyengwe ko n'agahungu kanjye k'imyaka 5 kuri tw'abana bombi bari baduhagije twe twarayobose gahunda yo kuringaniza urubyaro byari amasezerano hagati yanjye n'umugore wanjye twashakaga abana babiri cyangwa batatu ariko kubera ko twari dufite shyengo na teta umukobwa n'umuhungu ntago byari bikeneye ko dukomeza kugerageza dushaka undi mwana abana bari bambaye imyenda y'ijoro umugore wanjye yakoraga ibishoboka byose kugira ngo abana baryame kare kugira ngo bashobore kubyuka kare bitegure bagana ku ishuri madamu denise uko yagahagaze buti naramwitegereje ikidodari cyose mu mutima wanjye ariko inyuma nihagazeho nk'imbwa iry'uruhu namuhereje ikiganza amusuhuza aranyihorera ahita yinjira mu nzu ambwira ijambo rimwe ikaze nikije umutima nibaza icyo nakoze kibi kindi cyatera umutima we kwijima gutyo naritunganije ndakaraba maze njya kwiringaniza ku meza ngo ndye ariko nsanga n'ubundi madamu ategeze ntegurira ibiryo ku meza gusa mu gikoni byari bihari niho yari yabirekeye nabonye nkomeje ikosi ntazi icyo rihatse ndetse ntazi n'igihe rizamara nagiye mu gikoni nkusanya ibyo kurya mbikura mu nkono ndarura mbishyira ku isahani nkiraho mu gikoni hari cyantunguye nabonye akagaze gashya gato gafite ishyiga rimwe gusa gateretse ku ruhande rumwe rw'igikoni naho gaze nini ifite amashyiga ane yose nabonye imeze nk'itagikoreshwa nibaza impamvu madamu yakoresha gaze nto mu gihe dufite inini ishobora guterekwaho inkono enye icyarimwe ariko ntabwo nabitinzeho cyane nasutse amazi mu kirahure hanyuma ntwara ibiryo byanjye ku meza yo kuriraho ntangira kwirira denise nawe yari yicaye ku meza yo mu ruriro ariko inywera igikoma cyane turi mama yari asanzwe akunda yicaye ku meza twariragaho nyine kandi amaso yari yahanze televiziyo yirebera filime yakundaga naramwitegereje ariko ntigeze yita ku kundeba habe na gato ubwo nari nicaye ndi kurya hanyuma ngerageza kugirana ikiganiro gisanzwe nawe ngo ndebe niba nashobora gucubya uburakari nabonaga mfitiye hane umunsi wawe wagenze ute namubajije ndeba ku isahani ntinya ko hari ijambo riba agiye kunjomba nawe ahita ansubiza ati ni byiza yansubije mu ijwi rityaye atiriwe ahindukira ngo ndebe kubera ko atarigeze ambaza uko umunsi wanjye wagenze nahisemo kubimubaza yashoboraga nibura kugerageza kunsubiza akoresheje imvugo n'imyitwarire myiza ntabwo nanubwo nari nakiyumvisha ubwo ryari gukora icyo bugamije mukundwa wanjye ufite ikihe kibazo biragaragara ko ukomeje kwitwara gutya kuva mu minsi mike ishize kugeza amagenga yantuhinduka ikibazo ufite ni ikihe nabajije mpita nivumbura ndambika ikiyiko hasi cyari kimaze kuyora ibiryo nabuze ubushake bwo gukomeza kurya kandi sinagombaga kuguma guhatiriza kurya rero nk'uko nari mbyiteze yansubije igisubizo kimeze ukuntu ambwira ko ntacyo yabaye nanjye namubajije n'ubundi ndakaye ese n'abana bagutesheje umutwe cyangwa hari icyo ukeneye ese haba hari ikintu kibi nagukoreye cyangwa nkakubwira nabi hari ikintu ushaka se denise vugana nanjye ndakwinginze ureke kunsubiza ijambo rimwe gusa ndakwinginze mbwira ufite ikihe kibazo yahise n'ubundi ansubiza naba nkankamira ati navuze ko meze neza yewe denise yahise ahindukira ansubiza afite ubwoba bwinshi mu maso mbere yo guhaguruka afata igikoma cye cyari gishyushye maze asiga ibyo kurya ku meza twariragaho ajya gukomeza kwirebera televiziyo muri salo nta nkomyi yumvaga ndi kumubangamira naramwitegereje uko agenda mpunga ndongera ndeba isaha n'ibyo byari byananiye nagumye kwicaraho ntazi icyo gukora kugirana ikiganiro na denise byasaga n'ibidashoboka nayobewe icyo nakora kindi ngo menye ikibazo yaba afite nongeye kwibaza ntese byaba bifitanye isano n'ibyo nakoreye ibutare ariko nkumva nta kuntu denise yabimenya kuko nagerageje kubihisha cyane bishoboka kandi denise ntabwo ajyaga ajya muri telefone yanjye nasibanganije ibimenyetso byose bya sandra haba kuri telefone n'ahandi hose nasibye ibiganiro byanjye byose na sandra muri telefone yanjye nta kuntu denise yari kuyimenya rero ariko nifuzaga ko yambwira agatuma ibitekerezo byanjye biruhuka nashakaga kumenya ikibangamiye ubwo nashatse mukunze bituma nyihunza bene ako kageni natwaye isaha n'ibiryo mbisubiza mu gikoni natekereje gusanga madamu denise muri salo ariko nsanga byaba ari uguta igihe kandi sinashakaga kongera gushwana nawe nagiye mu cyumba naryama ntegereza igihe hazira ngo ngerageze uko nshoboye kugira ngo menye ikibazo afite nahugiye muri telefone yanjye mfunguye hari ikiganiro ngirana na sandra mbona hari ubutumwa bwe burimo nahise nikanga hari hashize icyumwe yanyoherereje ubwo butumwa ambaza igihe nzagarukira ibutare mubwira ko ntabizi uwo munsi nahise nsiba ikiganiro cyacu twagiranaga muri telefone ndangije ngenzura neza ko ibintu byose biri ku murongo nta kibazo nuko nzimya telefone kugira ngo ndyame iryo joro nasinziye nk'iminota 5 mpita nkanguka nahise mfungura telefone yanjye mbona ubutumwa bushya bwa sandra buraje mpita mbusoma mwaramutse neza ese ntushobora no kumbaza uko merewe erega ninjye ngenyine uhora nkubaza uko umeze rwose ntibikwiye switi nubwo wansobanuye neza ko wubatse ariko ibyo ntabwo bigomba kutugira abanzi cyangwa abanyamahanga nari kuri hoteli Butare hahandi twahuriye nari mpari kuri uyu mugoroba kugira ngo umwe ibinyobwa byanjye bimwe bisanzwe uzi bya cocktail kandi nta wundi natekerezaga ni wowe mutima ni ukuri cya gihe wankoze ku mutima ndagukumbuye switi kandi ndifuza ko ugaruka i Butare vuba nta muntu washoboye kuryoshyanya nanjye nk'uko wabikoze mu ijoro rya mbere n'irya kabiri nashaka ko twongera nifuza ko byazajya biba buri munsi
Nukuri sinkubeshya umutima wanjye washenguwe no kumbwira ko basubiye Muhanga. Ntegereje ko uzagaruka hano pe. Ntukomeze gutuma nkwifuza cyane nkagutegereza be. Ndakwinginze nsubize igihe cyose uri bubonere ubutumwa bwanjye. Sandra yansezeye mu butumwa bugufi, ansoma kandi ambwira ko ankunda. Nongeye gusoma ubwo butumwa ku nshuro ya kabiri, ntangira gutekereza ku gisubizo ngomba guha Sandra kugira ngo areke kumpamagara no kunyandikira. Sinashakaga ko Denise wanjye yamenya ko namuciye inyuma, uko yari no kwiyahura hari kuko yanyizeraga cyane. Nakomeje kwibaza uko byagenda aramutse abaye afite amakuru ku byo nakoze nagize ubwiru butamenyekana, nkaba ndi kwishinya icyara ngo ntabyo azi. Ibibazo byanyuzuye mu bitekerezo byanjye muri icyo gihe, nari ndimo ntekereza icyo ndasubiza Sandra. Madamu Denise yahise yinjira mu cyumba aje kuryama. Narashi guse ndikanga, Denise yahise anyitegereza nk'unketse, nuko ahita ahindura imyambaro yambariye nijoro. Mu gihe yari arimo ahindura imyenda rero yahise nsiba ubutumwa bwa Sandra, mpita nzimya na telefone yanjye. Denise yaje kuryama ahita ashyira intera nini hagati yanjye nawe, maze anantera umugongo. Namuhamagaye mu izina rye ntuje, mubaza icyo nakoze kikamukomeretsa umutima, aryumaho ntiyansubiza. Naramwegereye ngo ngerageze kumusoma no kumwiyegereza, ariko yinaga nk'iri yarahunga nk'ukozweho n'inzoka. Ahita nkubita ukuboko inzoka yo gukomeza kumurarikirira hena. Yahise ahindukira na mujinya nyihanangiriza kutongera gutinyuka kumukoraho ngo sinkanabitekerezeho. Amburira kuguma kure ye, nkashyira intera hagati yacu, ambwira ko ninkomeza kumwisiritaho azajya mu cyumba cy'abana bacu cyangwa akareba ahandi ajya. Ansaba kwiyubaha no kutongera kumukozaho amaboko yanjye. Kuva twabana n'ubwa mbere twari dukinnye imikino nk'iyo yo kwishiturana mu buriri atanshaka. Nubwo yantukaga afite n'umujinya mwinshi ankankamira, nibura nari nishimiye kongera kumureba isura ye itari giteye imbabazi na busanga insusurutse, ahubwo yankoreraga agahukumyo nakinzira ku murima. Ikintu cyambabaje kurusha ibindi kikantitiza ni ukuntu iryo joro yatinyutse kumvuga mu mazina, ibintu atari yarigeze akora kuva namusaba urukundo akarunyemerera. Nta kabuza nahise nibwira yuko yanyubahutse kuko agaciro yampagana gatereye muri hoteli Butare hamwe n'ihabara Sandra ryari rigikomeje kunkururukaho ntari nakamenya uko nzaryikura ritankukiyemo. Nifuzaga ko Denise yakingura umutima agatobora akareka kuntoteresha kuncecekana, nkamenya aho namugiriye nabi nkasaba imbabazi nkikosora sinzasubire. Umwiza Denise yari wanyiranze yirengeje yishuka ariyorosa arimiramiza, antera umugongo anyirinda nk'uwirinda icyorezo. Naryamye ntuje ntangira kumuvugisha. Nubwo atashoboraga kunsubiza ariko nashakaga kuguma kumuvugisha kugeza mbashije kumukuramo ijambo. Natangiye kumwinginga nti mahoro yanjye Denise nyumva, nubwo umugabo wawe yaba yakoze ikintu kibi, ubu ntabwo ari bwo buryo bwo kubimumenyesha. Ubishatse wambwira ikibazo aho kiri nkikosora aho gukora ibi byose. Niki kibi nagukoreye Denise? Mbwira sha, ese wigeze ubona cyangwa wamenye ikintu cyangwa wumvise ikintu kibi kuri jye? Natekerezaga ko wenda byaba ari ukubera ko nagiye ntaha mu rugo nka saa munani z'ijoro kandi simpure n'abana mbere y'uko baryama. Niyo mpamvu nahisemo gufunga kare ngataha ku gihe uwo munsi, ariko nyamara ntihari Denise ntiyari yishimye. Nakomeje kumubaza niba hari icyo akeneye, musaba kuvuga akambwira kuko nariteguye kuba nayakora igishoboka cyose. Nongeye kumubwira icyo nawe nagukoreye cyose kimbabarire pe, nanga kubona ukora ibintu nk'ibi. Ntabwo nzi icyo natekereza cyangwa nakora. Ndagukunda cyane Denise, uri umugore mu buto bwanjye kandi tuzasazana. Ndagukunda buryohe bwanjye kandi ngushimira iteka ko warampaye abana babiri beza. Nanze kukubona wabaye urukundo rwanjye. Nakoze iki mukunzi? Mukunzi mbwira. Nyuma y'amagambo menshi nari maze guhuragura yarakomeje rumagihwa, nagerageje kongera kumwegera ariko ankubita amaboko anshihura, ndetse nampa indi gasopo ikomeye yo kutamukoraho. Nabonye ndi kwasa urutare mvomera mu rutete, mfata icyemezo cyo kumureka nkasinzira. Bukeye bwaho nabyutse kare cyane nk'uko bisanzwe, hanyuma nitegura kujya mu kazi. Umugore yari akiryamye, ngerageje kumuhamagara avunira ibiti mu matwi, ntiyasubiza. Ndamwegera mubwira ko ngiye. Ntabwo nari niteze igisubizo kuko sinari kubasha gutandukanya niba asinzira yatumva cyangwa niba ari bya bindi byo kunyihorera, ariko natunguwe no kumva nsubije. Kuki umbwira ko ugiye? Nari nzi ko ntagaragara kuri wowe. Noneho utangiye kubona ko ndiho? Rwibutso nsubiza. Nakubiswe n'inkuba nubura amaso ntazi uko ndasubiza bene iki kibazo. Denise yahise abyuka yicara ku buriri, mbese nk'uwiteguye guhangana nanjye. Narambuye ibiganza byanjye bibiri mpagaze imbere ye, mubwira ko nasobanukiwe neza ibyo avuze. Musaba kunsobanurira icyo ashatse kuvuga, mubwira ko niba afite icyo ashaka kumbwira yakimbwira atuje kuko ntifuza gutongana nawe muri icyo gitondo. Yicaye neza ku buriri kugira ngo ahangane nanjye turebana, niko kandi yarushagaho kuvuga cyane asakuza nk'isandi. Musaba gutuza no kugabanya ijwi rye ryari rikomeye cyane ngo adakangura abana bari bakisinziriye. Nari ndimo ngerageza gushaka uburyo njye nawe twakemura ibibazo mu mahoro nta nduru n'amahane bibayeho. Madamu yahise anyibutsa ko icyo umuntu ahebye aricyo asarura, ngo Imana izi ko yambereye umugore mwiza n'umubyeyi utari gito. Yongeraho amagambo yankorogoshoye ngo ninkomeze kwiyobagiza, ngo ninkomeze gukora nk'aho ntazi ibyabaye cyangwa icyo nakoze, ngo Imana izakomeza kumurwanirira. Asoza ambwira ko Imana ari izaba umucamanza. Madamu yahise anyura hajya mu bwiherero, nanjye mpagararaho numiwe. Natangiye kwivugisha bucece nk'umuntu wataye umutwe. Ubu se Denise yaba abizi ko nakoze ariya mahano? Ni gute yaba yaravumbuye ko umugabo we yizeye yamuciye inyuma? Ariko se yaba yarabimenye ate? Cyangwa arimo kubikeka gusa ntago abizi neza? Ni gute nzashyira ku murongo aka kajagari nateje? Ndamuzi Denise nishakiye, yaba yabizi, yaba yarankubise umusumari mu mutwe. Ni ukubera icyo akomeje kumumerekesha gutuza
ariko ntatinyuke kuvuga ikibazo yeruye. Ndabizi nta gushidikanya ashobora kuba yarabimenye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Sinarindiriye ko asohoka mu bwiherero, nafashe urufunguzo rw'imodoka ninangurira mu modoka yanjye. Ntabwo nigeze noroherwa ubwo nari ndi mu kazi, nakomeje gutekereza icyo gukora n'uburyo bwo gutuma Denise ambabarira sinzongere kumuca inyuma ukundi. Nubwo ibyo nakoranye na Sandra ntari nabigambiriye, byari rimwe mu makosa yanjye akomeye cyane nari natinyutse gukora. Nagumanye na Evode mushuti wanjye nimugoroba nyuma yo kurangiza akazi. Mushuti wanjye yaranyitegereje abona nijimye mu maso, ntishimye umugoroba mbaza icyabiteye, niba wenda byaba ari ibibazo byo mu rugo cyangwa ari umunaniro nkwiye ku kazi. Evode yarimbajije mu gihe nari ndimunywa byeri yanjye ntuje, ndangije kugotomeraho intama imwe y'agaheza, nitse umutima mubwira ko ari umugore wanjye wanteye agahinda. Mubwira ko ari we muntu wa mbere ntuye ikibazo mfite. Mubwira ko kuva najya gukorera ubutare nkarara muri hoteli, nkahahurira n'umugore wihabara mu kwezi kwashize, ibintu byabaye bitunguranye na n'ubu nicuza impamvu byabaye, none umugore wanjye akaba ya... Evode yaratunguye mbona ndebye indoro ikakaye, mbese atunguwe ntiyankundira ko nkomeza kumubwira, hanyuma tuzamo gake yahita aturika araseka. Maze ansaba gutuza ngo ambwire ko ndi umwe mu bagabo birirwa bamubwira inkuru zo guhemukira abo bashakanye, yongeraho ko bimubabaza. Yambajije niba koko nararyamanye n'iryo habara, mbaza byose uko byagenze ndamubwira. Arumirwa maze ambaza niba nari ngiye kumubwira ko umugore wanjye yabivumbuye. Namusubije ko bishoboka kuko nubwo madamu atarabyerura ngo abivuge, byanze bikunze ariyo mpamvu y'imyitwarire amaze iminsi agaragaza. Nabwije ukuri uwo mugenzi wanjye ko byanyobeye ntazi icyo gukora, ko madamu yarangize kubuca nyicisha urubozo umutuzo no kunyitwaraho nabi. Mubwira ko njye nifuza ko Denise yatinyuka kumbwira ikibazo afite. Evode yikije umutima agotomera kuri Karufuro, hanyuma ambwira ko nkwiye kwaturira umugore wanjye nkamubwiza ukuri aho gukomeza kwikorera umutwaro no gukomeza kwiyobariza umugore. Anansaba ko nzamubwiza ukuri ko byose ari amafuti yanjye, kandi ko nubwo Denise bizamushegesha ngo buryo igihe gihinda agahinda kikomora ibikomere, amaherezo azabyakira akambabarira. Anyemeza ko niba nkeka ko madamu abizi neza, icyiza ari ukumubwiza ukuri nkishakamo imbaraga nkabimubwira, nkabikora ibintu bitaradugera bitararenga igaruriro. Niyumviriyeho akanya gato nyungurura inama ngiriwe, ari nako nkonozamo icupa nari ndi kunywa. Ndangije nshimira Evode ku nama nziza mpaye, mwemerera ko nubwo muto usharira ariko ngomba gushinyiriza nkawunywa, cyane ko n'ubundi madamu yari yabimenye. Hanyuma dusezeranaho turataha. Nkinjira mu modoka yanjye nagiye kumva numva telefone irasonye, yari madamu wanjye Denise mpamagaye. Naratitiye ntinya kuyifata, ampamagara ubugira kabiri. Aha ni igice cya kabiri cy'ubuhamya bwa Rwibutso nanjye sinjye kirangiriye. Tubararikira gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo igice cya gatatu kikimara kuzaho mujye muhita mukibona. Tubibutsa ko abandika comment kuri ubu buhamya tuzatubashimira mu gice gikurikira. Nari Mpore Bukenewe, murakoze cyane.